Reka twongere tubasuhuze mwese aho mugiye muherereye mu bice bitandukanye, mu majyepfo, mu majyaruguru, burasirazuba, iburengerazuba, umujyi wa Kigali n'abari rwota amasimbi, mwese tubifurije amahoro y'Imana, imigisha y'Imana, ibyiza itanga ndetse n'imigisha yayo n'uburinzi bwayo, byose ko byakomeza kugenda bibana namwe. Tuboneraho no kubaha ikaze kugira ngo tubane muri aya makuru. Birumvikana ko uyu ari umwanya wa Hot News TV, nibiba bikomeje kugenda bivugwa hirya no hino, yaba ibisohoka mu bitangazamakuru, ku mbuga nkoranyambaga, n'ibibera aho tugiye dutura mu bice bigiye binyuranye. Ngenda umuhungu wanyu rero, Mr Habu Big Baby Mind Joke. Birumvikana ko mbere yo kwinjira muri iyi nkuru mbona y'impanuka yabereye mu karere ka Gakenke, nabanza kwibutsa umuntu mushyashya gukora subscribe cyangwa s'abonner kugira ngo ajye abasha kubana natwe mu makuru agiye anyuranye, ntakajye acikwa n'amakuru yacu. Amakuru turi kubona rero kuri uyu wa gatatu, tariki ya 18 z'ukwezi kwa gatandatu 2025, ni amakuru y'impanuka yaje kuba yabera hariya mu karere ka Gakenke, bituma umuhanda ufungwa. Amakuru avuga ko impanuka y'ikamyo yabereye ahitwa Buranga mu kagari ka Rusagara mu murenge wa Gakenke mu karere ka Gakenke, byatumye umuhanda ufungwa kuko ikamyo yagiye ikaryama mu muhanda neza neza guhera hepfo kugera haraguru, ku buryo n'umunyegare atabona ahanyura. Ibyo ngibyo rero bikaba byatumye polisi y'u Rwanda isaba abakoresha uyu muhanda bose ko bakwihangana mu gihe ibikorwa byo kureba uko bakura iyi modoka mu muhanda rwagati birimo gukorwa. Bivuze ngo mu gihe itari yagakuwemo umuhanda urafunze, ubundi bagategereza aho polisi itangariza yuko umuhanda wongeye kuba nyabagendwa, cyangwa se n'abahageze bagaparika nabo bareba yuko umuhanda wabaye nyabagendwa. Ni impanuka rero yabaye mu masaha yo mu masaa 4, nibwo twaje kuba twabona iyi nkuru. Akaba ari inkuru mbona rwose yavugishije benshi bitewe n'uburyo hariya ahantu hateye. Hariya hazwi nka Buranga ni ahantu habi cyane, ku buryo kuba iyi modoka yakoze impanuka gutya ikagwa mu muhanda rwagati ari nk'Imana yakinze ukuboko, kuko urebye uburyo umusozi wa hariya Buranga umeze, my friend, iyo yibeshye ikamanukaho gatoya hepfo y'umuhanda, ndakubwiye ngo n'icyuma cy'imodoka ntago cyari kugaragara, byari kuba amabara. Muri iyi mpanuka rero ntago turi kubona amakuru atangaza niba hari abapfiriyemo cyangwa abakomerekeyemo, gusa biragaragara yuko ari impanuka ikomeye. Nk'uko mubibona bigaragara yuko iyi modoka isa nkaho hari ibyo yari ihetse byose bikaba bishobora kuba byanyanyagiye. Ikizuru cy'imodoka ndabona gisa nkaho cyahwanye n'umuhanda, urumva ko shoferi ashobora kuba yabigendeyemo, niba hari abandi bari barimo imbere nabo bakaba babigendeyemo, ariko ntago twabyemeza mu gihe polisi itari yagira ikibivugaho. Ubwo ngubwo ndizera ababashije kuba babona yuko uyu muhanda wabaye nyabagendwa bagiye, n'abatari babibona bagomba gukora ingendo bagomba kubanza gushaka andi makuru bakareba ko umuhanda wabaye nyabagendwa. Rero reka ngane ku musozo mbashimira cyane mwese muba mwabanye natwe mu makuru n'ibiganiro bigiye bitandukanye. Birumvikana ko ngenda komeza kugenda mbagezaho amakuru anyuranye agenda abera hirya no hino. Dukomeze kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro bitandukanye, mukore ibisabwa, muduhe ibitekerezo, inama, inyunganizi n'ibyifuzo kugira ngo tubone ibyo dukosora n'ibyo twongera mu makuru yacu. Ndabakunda cyane, ngenda cyari umuhungu wanyu nk'uko bisanzwe, Big Boy Big Mind Joke. Mukore na share kuri bagenzi banyu kandi kugira ngo bamenye aho bazajya bakura amakuru. Ndabakunda cyane.